하시라 예. Tarabawazabahizira tabagura bacumuigianyazirairagwe mu busumba bwa kabuvomi yateja karagara karebega kigindo bege mazi yabikamira ruhi ndahayiya ye. Rutayobora n'imbavu ndende ya Ruhinda ndakurekera nyamugwate bari Nuko nuko nuko. Ruhinda nyabigwe Ruhinda. Yehe! Yehe! Yambaye ingabo mu nda Ruhinda ndakurekera wangu. Gikaka cy'imbavu ndende nakugeza imbere ni Ruhinda niwe ubigeza umugore we. Yehe! Genda hirya, genda nk'inubito. Reka nuko dutunguye. Ntacyo ntacuranga njyewe uwo mujyo rero nanjye nawe wunjijemo n'umuryango wo kwa sokuru. Kwa sokuru barabacuranze cyane, bakuru banjye barabacuranze, mvuka bacuranga aho kugira ngo njye ku muhanda, ahubwo nkajya ku bibobura cyangwa nkajya ku kaningiri aho ndi muri byari nkaba mfite akaningiri kanjye. Nicyo dutoza abantu b'iki gihe. Umushobora kugenda nkajya ahantu nigeze kujyana mu mutari iningiri, nahavuye nkoreye 50,000 nyafite ku mufuka. Umuntu afatiraho njya mu bukwe bwe. Nanjye kugira ngo ushake abakobwa babiri bayibyinira byarampenze cyane. Narabashatse nabo b'abataramu barakubita akabona kera bati ndayandura ndataha. Maze mwana wanjye uduhuje n'uru rubuga nyaguheka ibiganza byampaye naraguhaye kandi nawe uzampa bitagabanyije. Imana iguhe umugisha, ujya wibuka abasaza kugira ngo mwibuke amateka. Kera bifashe gahunda nahoze mpamiriza. Wahoze uhamiriza. Ndi muri Ballet National, nabikoze cyane, n'ubu naritoza. Ariko ibyiza kugira ngo ngarure mfate gahunda ndebe ngere mbone umwana wanjye nturi bucura, ariko kubona uza ukanyereka yawe ukanshyira ahagaragara ntagaragara, hari byinshi uzabona cyane. Burya ngo isoko ituruka yaba umwana, isoko ituruka kuri nyirayo. Ituruka kuri nyirayo. Hey, none se nubu umubyeyi ukaba ikigwari, abana bari bazabigwari? Nabo bazabigara. Nibwo bavuze bati mpinga nzima tugutuma kwa Ruhinda ati "Ah, urantuma se ndajya guhinda iyi." Ikinyarwanda ntiyagikurikiye. Ntiyagikurikira. Yaramubwiye agatereka tuma kwa Ruhinda ujya guhinda ubugome, ariko ntiyabyumvishe. Ntiyabyumvise. Niyo mpamvu bati irya Rurinda turaretse, ahubwo Rurinda ntinkubite. Ntumvishe? Yego. Maze mwana wanjye urakabyara kandi uzahorana amahirwe n'umuntu wawe wazanye kugira ngo tuganire mwumve gahunda. Kera uko byahoze uko wabivukiyemo wasanga umuntu aganira n'undi aba bafitanye gahunda. Bagatara. Ariko bamara gufata gahunda bagatarama, akabubura akakegeka bakagahonda urwagwa rwananiye abantu. Ya, umudiho wasekera urwagwa rugashira. Ugashira. Ntihagira umuntu utera undi buye. Ariko iby'iki gihe no kukabarura imwe. Jeannette Kagame yahaye ivuriro abantu Bashitse rero. Hano ihuro turamwemera. Dusoze. Hose, soza kugaruka. Twagiye. Ko ubu ndanezerewe kandi ndararana ndagira kamurare ndongera kugira indi myaka. Rukanika amakuza rutubahindurira amatindi igituza umutwaro ujya mu gihumbi isoni isumbye n'imitwe mu gitaramo cya bayizo. Mbese mu cyo gitaramo nkunda isobe nkunda runda n'inkweto ndi mugara w'inzu. Niyo nkindi nahaye Ruhinda nakurekera rwahamanyira habe haramaje kumagara mu nzira meza urazamwiza. Mbe mbonye inka mbonye intebe Ruhinda nakurekera rwongo nabunze Imana. Ye mbonye inka we, ye mbonye inka neza ye. Uraho neza ye. Mbonye inka we, ye. Mbonye inka nziza ye. Ntorage bose maze ye koranira. Korana inka nziza ye. Iki kigwitiye abaturage bose. Korana inka nziza ye. Ndabona amakuza rwa mukino se n'umukobwa agenda imbere y'intore yagera agakarwa. Kaba n'igikaka igikwiye igikanu cy'imfizi tuba cya ruhogo ruhogo zambaye ingoma. Rugaragaye neza ipatana rwamucura nk'umwumvise warakaje imihigo rusanganira. Usa n'inkuba Ruhinda nakurekera rwahamagara. Usa n'igihubi cya Muhinda nakurekera rwahamagara cy'imfizi. Nkayima nyina kabara. Gahora n'Imana biganza byampa bitamagoje mu marembo kwa Cacana z'igitsure Ruhinda nakwesa amasasi kunyonga gutuma nimero. Izuru rya rugomba n'umugomba n'urugo rumeniga. Ha! Mwumve igitaramo mwa bakobwa. Reka twagenderewe nk'uko amashyirahamwe. Reka mbaratera utabana mu isaha y'ibasa rubango hasa nk'ibasa n'umwami wa Rwabugiri wasangana ingabo z'umutakara zambariye ku muriro. Umwami yasanganiye ku Yakuberwa n'ikindi fatwa. Abazirimbaga ntibatuze. Ndabaratera utabana mu isaha y'ibasa rubango hasa nk'ibasa n'umwami wa Rwabugiri wasangana ingabo z'umutakara zambariye ku muriro. Igitaramo kikaba kirasojwe. Amahoro y'Imana. Esther ihamba. Tukaba turagisoje igitaramo. Iyo nzira ni niyo ikubwiye wowe. Bareke ariko reka abantu bagende nk'inzu. Maze njye niwumve icyo kintu. Mama wacu niwumve icyo kintu. Kiravuze ngwi ngiye kurya ruzigizigi muri bene ndabongera. Dore n'ibizaza ejo bizamugarura. Ariko n'ibizaza ejo bazabirinda ari bo bene imiryango. Ndawuzi. Maze Urumva kuri njye nacura ngo naririmbo. utavuga se ngo ijwi ryawe rigire. Kagame Paul. Mbe musambi ntumarira amajeje, mbe musambi ntumarira amajeje, none ibyera nzashyira mu gatebo, ibirumba nzarumba gusa. Azashira ahangaha. Rwose, korasi wenza agacucu, mwana wa mama ni imbere baririmba mwana. U Rwanda ni rugari kandi rufite umuyobozi, rufite abaruyobora ategarugori mukanguruke, namwe abagabo mukanguruke, mwiciye amateko n'urugomo, mwirinde utubari n'abagore. Abagore bahawe agaciro, ubu ngubu duteye imbere, amashyirahamwe yacu tugende n'imbuga tugende koko. Abagore ni imanzi, abagore ni Ingirakamaro. Mushyigikiremo abagore mwe, ndabashakira amahoro. Ubu ngubu mwateye imbere mu mashyirahamwe, mwateye imbere mu matsinda, mwateye imbere n'abagabo bateye imbere. Ubu ngubu ni ukuzuzanya umugabo n'umugore, ubu ngubu ni ukuzuzanya. Muraseka nagera mu rugo umugore agakubita agatwenge, nanjye ngakubitwa agatenge nisheriwe emosherame. Ibyiza byiza tubikesha intwari Kagame Paul. Abadamu bo mu mudugudu wa Kigali bagira amatsinda y'impiriranye, bagira n'urungano ringaniye, bagira n'intwari baringaniye. Maze bahawe ijambo, natwe abagabo twaraboroheye. Ntiwarijyamo wogeje yangu. Leta yacu y'ubumwe bwiza, ubumwe n'amahoro bwabahaye ijambo. Mwirinde agasuzuguro, mwumvikane ni bwiza, muhuze urugwiro mubyara abana. Mwirinde imirire mibi, mwihana aka kabari. Nimukomeze imirire myiza, mugaceza mugateka indyo yuzuye mu ngo zanyu abana bazima. Niyo mpamvu mbakanguriye ibirinda indwara mubimenye, byubaka umubiri nabyo mubimenye, nta n'ikindi kibaruhije umujyanama w'ubuzima mubona ku isaha ku isaha ku isaha. None rero murajyanye narizanye ariyo kubamamaza kugira ngo mbakuze ukuri, mutajya mubyari ntahekana, mumenye ibirinda indwara, ntimwibagirwe n'indagara. Mama we, wibuka ubugari, wibuka ubugari, ariko kandi wirinde gahunga. Gahunga ni igikoma, ahubwo umenye indagara, ikinyanja ni icya mbere we. Ambara inkende utema. Ubwiyunge bw'Abanyarwanda, umuciro mwarakabonye, nta wigeze abatuka. Umudamu aratera imbere agafatanya n'umugabo, dore inkende zambaye inkende. Muraho neza rutema mu mudogodo wa Kigali. Uroye umumena, twese tuzajya mbere, tuzajya mbere, dukundwe inyama. Yahawe Imana yampaye imbaraga, umugore yambaye ukuri, umugabo wambaye ubusa, ni nko kubona icyo batumye. Bino rero rushinga bigwi, mwana wanjye uzamfashe ngende, nzajye kwa Nyabunyana, njye gushaka aya makuru ba data batambwiye, nawe yavuye nzahamenya. Ubwo nkomeze nkunda gukunda abanzi banjye. Kuko dufite perezida wacu, Perezida Paul Kagame, kandi n'abadamu bacu bazagira agaciro kubera Paul Kagame. Bazatorwa inshuro 890 abenegihugu muri inyuma neza. Ndakunze John mukuru wanjye, nkunda John ni murumuna wanjye, aratuye no ku ivuriro, ahora aryoza buri gihe, ngana twamuhaye kugira ngo ayikomeze. Ujye ukundira iryo vuriro, ndagukunda n'ukuri kw'Imana, umwanzi ukwanga arakiyahura. Naho neza mucumbitsi we, utagukunda ntabwo. U Rwanda ni rugari kandi rufite umuyobozi, rufite abaruyobora, ategarugori mukanguruke, namwe abagabo mukanguruke, mwiciye amateko n'urugomo, mwirinde utubari n'abagore. Abagore bahawe agaciro, ubu ngubu duteye imbere, amashyirahamwe yacu tugende n'imbuga tugende koko. Abagore ni imanzi, abagore ni Ingirakamaro. Mushyigikire mwe abagore mwe. Ndabashakira amahoro ubu ngubu mwateye imbere, mu mashyirahamwe mwateye imbere, mu matsinda mwateye imbere, n'abagabo bateye imbere. Ubu ngubu ni ukuzuzanya umugabo n'umugore, ubu ngubu ni ukuzuzanya. Muraseka nagera mu rugo, umugore agakubita agatwenge, nanjye ngakubitwa agatenge, nisheriwe emosherane. Ibyiza byiza tubikesha intwari Kagame Paul. Abadamu bo mu mudugudu wa Kigali bagira amatsinda y'impiranye, bagira n'urungano ringaniye, bagira n'intwari baringaniye. Kandi rero bahawe ijambo, natwe abagabo twarabohoye. Icyo avuze ntiwarijyamo, utegereje yagusa. Leta yacu y'ubumwe bwiza, ubumwe n'amahoro bwabahaye ijambo. Mwirinde agasuzuguro, mwumvikane ni bwiza, muhuze urugwiro mubyara abana. Mwirinde imirire mibi, mwihana aka kabari. Nimukomeze imirire myiza, mugaceza mugateka indyo yuzuye mu ngo zanyu, abana bazima. Niyo mpamvu mbakanguriye ibirinda indwara mubimenye, byubaka umubiri nabyo mubimenye, nta n'ikindi kibaruhije. Umujyanama w'ubuzima mubona ku isaha, ku isaha, ku isaha. None rero murajyanye, narizanye ariyo kubamamaza kugira ngo mbakuze ukuri, mutajya mubyari ntahekana, mumenye ibirinda indwara, ntimwibagirwe n'indagara. Mama we, wibuka ubugari, wibuka ubugari, ariko kandi wirinde gahunga. Gahunga ni igikoma, ahubwo umenye indagara. Ikinyanja ni icya mbere we. Ambara inkende utenda ubwiyunge bw'Abanyarwanda, umuciro mwarakabonye, nta wigeze abatuka. Umudamu aratera imbere agafatanya n'umugabo, dore inkende zambaye inkende. Muraho neza rutema mu mudugudu wa Kigali, uroye umumena, twese tuzajya mbere, tuzajya mbere, dukundwe inyama. Yaho Imana yampaye imbaraga, umugore yambaye ukuri, umugabo wambaye ubusa, ni nko kubona icyo bakoze. Bino rero rushinga bigwi, mwana wanjye uzamfashe ngende, nzajye kwa Nyabunyana njya gushaka aya makuru badata batambwiye, nawe yavuye nzahamenya. Ubwo nkomeze nkunda gukunda abanzi banjye. Kuko dufite perezida wacu, Perezida Paul Kagame, kandi n'abadamu bacu bazagira agaciro kubera Paul Kagame. Bazatogwe inshuro 1890 habe n'igihumbi mirongo inani. Ubu ngubu turi inyuma neza. Nakunze John mukuru wanjye, nkunda John ni murumuna wanjye, aratuye no ku ivuriro, ahora aryoza buri gihe, ngana twamuhaye kugira. Bayikomeze ujye ukundira iryo vubiro, ndagukunda n'ukuri kw'Imana, umwanzi ukwambara akiyahura. Naho neza mucumbitsi we, ndagukunda ntagufata. Padiri akambatiza, musenyeri akankomeza, rivera akampa umugati hamwe n'umuhereza wa ritari. Yego. Ndakubwira kiragweragwera icyo mu ngoma, umugore mwiza aba mu ngoma. Ndakubwira kiragweragwera, umugore mwiza aba mu ngoma, umwana mwiza aba mu ngeri. Hano iwacu ihuriro ku ivuriro rya Musana wa Musengo wa Nyamvumba, tugiye gucuta inka ziracutse, inka zacu ariko njye nakubwiye igihunyira cyagira wanze kuragira mu gihugu kizayihumiza mu mabondo, ariko inka yanjye yitwa ngo Musanga, nayo banguriye ku ntare y'intambwe isamidaze kujya yabyaye imbunyiramihigo, moto y'inkweto itaha mu rugo rwanjye kwa Byimbwa bya Toringa ya Sebisambu bya Mahaho n'abanyamakuru mwahatashye. Yambabaza abahizi yarutabangera inzira zambaye umusaraba, reka tuyicutse nubwo ifite gahunda. Yego. Yambabazi ya Ruhinda nakurekera zagize ku ijuru. Inkacu ni gwizirangabo rwa Kirenga n'ibihogo bihogoje bihoze muhoze bihorane muhoze. Nimbabaza ziratabangira inyamibwa bukombe bw'imfizi zigenda imbere kuko simpaguruka, ariko zimuga n'ukuri kuko zigenda imbere kuko isazi ifite ishemwa kwituma baramira kwizira Nyagarusine ni gwizira rw'intwaro rwa Mudagesha n'ubukombe bushimira imyato igira iceberi yagara kandi ikanywa amaraso menshi cyane, niyo nise rwizira rwa Kirenga azanye mama na sokuru, maze inyabwa y'ingabo nziza irature bahomba kandi ikazafata gahunda ukuri ntwari Kagame yaduhaye akira bihame by'amayi yadukamiye Zirimo rutabana mu isaha imesa rubango yasa nk'inkuba igasa n'umwami wa Rwabugiri warasangana ingabo z'umutakara zambariye ku mariba. Yadukamiye inka Kagame. Umwami yarasanganiwe ku izo nyambo Hano kuri z'urutani hano maze Kigali zimaze mwese kwereka mufite nyir'ingoma inka rwabo yaduhaye, baravuga zirataha ugiye baziririmbaga gucanira n'abatuzi. abakobwa Nanjye beza nkaba igikaka bitonze. igikwiye igikami Babyaye cy'ibiti tugiye kubasabira zambaye amajyambere. Rugaragara henda Ariko zikwatana batagumya rwamucura kugira mu gutya, rwisesa barakaje imihigo. Rusanganira Inkotanyi ntambara nabo nabo tuhashaka. turatangira bakanyifuza. Bashyiraho sipaguru None rero babyeyi beza, bagiye kubasabira muhumure. Murabona nibwo nkiva mu rwuri ngewe, ariko zirabona amazi zirashoka. Nuko mushumba mwiza. Zariye ku mukenke, nabonye n'abashumba bazizoza inkuyo. Cyane. Babyeyi beza, ibitugu byanjye byamenye guheka imitavu ntibyashobora kwikorera ibindi murampa. Muze kundebera muri ba bagaragu banyu baze kuntwaza bangize mu rwuri, dore nagize n'ikibazo, naje guhura n'intare yansanze mu zo nari ndongoye, yewe irankanga intera n'ubwoba ngira naho nenda kwikubita hasi, si ukuntu nahindukiye nyeretse ibituza byanjye, intare isubira inyuma yirukanka. Mpotozo ruhogo None rwa ababyeyi Bigasa beza, nabwo wari wawushyize. Ni mu nkundi rero uko mu ruhanga rwanjye nta rugomo rurangwamo, hanyuma wumvisha abakibyeyi. Oya humura, ndawuguhaye ntazajye kigukoraho ngo ahe imbuto nikuze isura kubyaye, ntuzakangwe n'inyamaswa. Muragacutsa amariza ababyeyi. Cyane. Nuko. Izi zacuka zose ndaziguhaye. Nuko. Mpereza gusozera. Murakoze, murakagira Imana. Uyareje ni mwene Siraki, cyari igitaramo. Ubundi mugira Imana n'u Rwanda, gutarama nakagaruka. U Rwanda ruzira umwaga. Inshuro ngo mfite ni nyinshi nuko muntunguye. Oya turahari tuzongera tunagaruke. Ntacyari kumwe maze nkaba numva rwose bana banjye imbuto n'imigisha kugira ngo ijwi yanjye rizamuke, naryo n'uyu ni umuvandimwe wanjye turi kumwe, nta kibazo hagati yanjye nawe rwose, murakabyara Imana izaho umugisha. Akira munyamakuru wamfata neza. Yego. Ushyireho Ntabwo waducika, wabura watuburira akantu ko mu rukerereza nibura na kamwe uduterera. Usengine murareba. Turajya mu gacu. Nushaka uduterere ntubyine. Turekereza. Waduterera n'abagwira, waduterera yihe, waduterera manihura. Akantu ya rugamba. Umva subiramo uburetse mukatinze. Uretse tube dukatinze tuzane akabati. Uretse babanze bakatinge. Tuganire ku kantu tugiye Ishyizemo. Katinga. Yagiye kuzana yindi. Agiye kuzana katinga. Yembabaza abahizere tabagwa bugana. Se ahubwo uza asigarana ingoma zacu zigume iwacu. Niko bimeze. Iwacu hano. Umuco ntukwiye gucika. Nucika niwe tuzabaza. Banagwacika kandi. Ushyigikiye umuco mwiza wa kinyarwanda, ntugatsike, maze mwicare murwe neza. Yego, ushyigikiye umuco mu Rwanda, yego we. Wa kinyarwanda, kuko ntacyo turi gutinya. Yego. Dushyigikire umuco mwiza w'Abanyarwanda. Nyarwanda ntugacikire. Ayaze ntugacikire ruhanga runini. Umuco nyarwanda ntugacikire, umuco nyarwanda ntugahubangane. Ibyo ni umwanya mu manota. Bantu mwese mugire amahoro, maze dushyigikire umuco nyarwanda we. Umuco nyarwanda ntugacikire, umuco nyarwanda ntugacikire we. Dushyigikire umuco mwiza wa kinyarwanda ntugacikire, maze twicare tube neza. Dushyigikire umuco mwiza wa kinyarwanda ntugacikire, ntacyo turi gutinya. Dushyigikire umuco mwiza wa kinyarwanda, maze twicare tube neza. Dushyigikire umuco mwiza wa kinyarwanda ntugacikwe, ntacyo Ebaza bigwera kizabakubeshya dosha. Dushyigikire umuco mwiza wa kinyarwanda ntugacikwe, maze mwicare tunywe amazi. Dushyigikire umuco mwiza wa kinyarwanda. Yemwe yemwe kana kurenga. Dushyigikire umuco mwiza wa kinyarwanda. Yemwe wacu ni Dushyigikire umuco mwiza. Umukingo mwiza uciye u Rwanda. Batorera ko naho irafita. Yihorera. Wa kinyarwanda ntugacikire. Maze mwinikize turebe shenge. Umuco mwiza wa kinyarwanda. Utunganye neza. Iyo mumenye mumanukana uwanjye ruhita rumyambi. Uti ukugenda gahoro. Turotama rihoge. Nta kibazo yahogaga. Iraho. Byanga irihogere. Izo twese urarira nyinshi n'ibindi. Tuma turuke. Reka turuhukemo. Urumva hariwe.